Ibyo muvuga ntabwo mbashaka kure mumenye kubareba ko miri yatetse amagaburiro. None si ibyo ngibyo wari uzi. Simoni, ni ukuri si ukukubeshya, ibintu uba wakoze ntabwo aba ari byo watujyanye mu kabari. Inzoga kwiyugunywa, ubundi wagiye unywa gacyama. Baba we, mwana wa Simoni, wowe wabaye gutya, ariko mana yanjye we, ubukwe umwana wanjye yabaye gutya. Simoni, bafunguye batari bafunguye, ubu noneho araza kuzagenda amera gute? Simoni, ni wowe? Simoni muvandimwe, jya Aha wumva. babajama. Simo, wagabanyije inzoga Aba ko? bajama ibigo birire. Jya wumva mama Simon. wawe, jya wumva. Gabanya inzoga, gabanya inzoga. Ibi ntabwo ari byiza. Aho yarekeraho, rekeraho Simo, kunywa inzoga ntabwo ari nziza, mwana wanjye. Ibyo. Simoni, jya wumva mama wawe. Uracyari muto, ntabwo uri uwo kunywa inzoga, mwana wanjye. Muzana ak'ibinyiti n'ubundi bitotsi binyishe. Zana Simon. ninywere. Rekeraho kunywa inzoga, ntabwo ari nziza. Muzajye mureka kunywa inzoga. Bakoze n'ikintu. Nta cyiza cy'inzoga, Simo. Aho kwirirwa utaha mama wawe. Reba mama wawe kwirirwa gutuka. Ntabwo si bya biryo. Aya majwi ni aya radiyo, ni ay'imodoka, ni aya televiziyo, ni amajwi nshaka kumva. Ushatse umugore ajya avuga ukamukubita, ariko mama wawe ntabwo wamukubita. None ndebera, batashye, nyina araburi kumutuka. Uzi ko agahinda kagiye kuzanyica kubera abona ukuntu nagukundaga. Baba we. Dore inama. Do do do. Ubu bwo bafunguye akabari, no gupfa azapfa Simoni, ubwo wongeyeho ayandi masaha. Simo, wagabanyije kunywa inzoga, mwana wa Simo, wagabanyije kuko agahinda Simo, ushaka katazanyica umugore, ibi kazanyica bitutsi wowe bya mfite mama wenyine. wawe nimba No ku kabari utabiranga. navuye nabishyuye. Simoni. Ubwo bagiye kuza Ugomba kuva banyishyuza. kwa nyoko ukajya iwawe, urumva? Bayakoze bakwishyuze. Ako Simo, wagiye umbabarira koko? Simoni we, reba ibintu uba urimo, nyoko aba yiriwe gutuka. Dore shaka umugore, ibi ntabwo ari byo. Simoni. Cyangwa umubwire tumugushakire. Iki cyana Oya. kizashaka kitaroze igihe, ni ukuri kwema. Njye ntabwo nataha Simoni, mu rugo Simoni. ngo banuke gutya ndi nkawe kwera, ibi ntabwo ari Ubundi wowe byo. shaka umugore, shaka umugore ujye utaha iwawe, ureke gutaha iwanyu, urumva? Simba mbi. Ubundi hari icyivugo cyo gutaha iwawe. Simo, wagabanyije inzoga. Simoni, dore shaka umugore. Kuki? Bizakwica wowe. Reba ibi bintu uba uri kwirirwa unywa, rekura ugize vuba. Ugeze nawe uri kuyimena. Reba ibintu utangiye, dore. Wowe inzoga ntabwo wari ugiye kumena, ugomba Dore. irigatiya. Urwego ugezeho. Simoni. Unteye agahinda. Jya wumva inama Mama za Simo, mama wawe. wakirukanye muri uru rugo rwawe, ibi ntabwo uzabishobora, kitoke. Simoni, umva rero inama ya kigabo: genda ushake urugo rwawe, kuza gutera induru kuri mama wawe. Wewe nushake n'umugore, nujya utaha wasinze Simba ujye mbi, unamukubita. mubwira se ngo ntabwo azashaka. Niyo nama y'abagabo. Uzi Ahubwo uzapfa umeze yagumanga. gutya. Ukavuga n'ibyo bigofero byawe nagutamo n'igishyi. Oya. Katekereza nuko. Ngo ni ububwa. Babarira, ujye wumva inama bagenzi. Simoni, ntabwo wajya inzoga. Aba bose. Oya. Ava utagwa, mwana wanjye. Aba bose rero. Gabanya kunywa inzoga. Oya, Simoni. Ibintu byanyu. Ni abana kuri njye. Oya Simo. Ya mama, Simoni, ugira undi nama. Oya Ni Simoni, ukuri icara kw'Imana. wumve inama ya nyoko. Simoni, uratunaniye, uratunaniye. Gabanya kunywa inzoga, nta Umva inama ya cyiza mama cy'inzoga. wawe. Oya. Mwiriwe. Wewe uriwe. Erega muhagaramye aho ngaho, mwasinze inzoga zanjye, nta soni? Mumwereze amafaranga. Amafaranga. Wakwishyuye wowe. Mumaze, aba ngaba ni abana bawe, urabishyura cyangwa bibe nabi. Kamubaze. Erega mwahagaramye, mwasinze. Kamubaze. Simoni, ntabwo Ntabwo wishyuye. twakwishyuza, twava iwawe gute? Umva. Simoni. Umva, we ntiwasohotse uvuga ngo mugiye kuyabara, mufite menshi, namenye aho mwarengeye. Simo, ntabwo wishyuye. Umva, murampereza amafaranga yanjye 10,000 muranyuma. Simoni, nta nubwo ukishyura. Umva mupimyi, ndaje mwishyurira, ariko Simoni ngiye kumuha Oya rwose, impanuro. yampereza. Ahita arekera aho kujya anywa inzoga, agabanye rwose. Simo, ni ukuri ukunde. Umva, ngewe muri kuntinza, abakiriya bari kuncika. Ibyo ni ibyanyu, mumpereze amafaranga yanjye Hari nigende. abakuzanye hano. Genda rwose. Utubari twafunguye, none uburyohe. Rwose uyu mwana nawe usigaye ashaka kujya anangisha amafaranga. Simo, uzambaye. Amen. Akira amafaranga yawe. Nicyo twapfanaga, ariko ubundi ntimuzongeye kungarukira mu kabari nta mafaranga mufite n'undi munsi. Ubwo Oya, nawe ngiye ndababaje. kumuha impanuro z'ababyeyi, ntabwo Nzakugira azongera. n'umugore njyewe. Ndamuha impanuro z'ababyeyi. Ntabwo mutahesha, mutahesha, nanjye ngiye kuryama ubu ngubu. Simoni, wisubireho, wisubireho.